Igice kandi mfite amakuru kuba yaguha. Njye nahamagaye boss, mwana Ntayo wanjye. bampaye. Andabura ambwira ko amafaranga Ntayo yawe bampaye. wahawe ubucupa bwanjye, mwana. Ndakubwiye ngo ntayo bampaye. Hakurya ugahambirwa we n'uyu wambaze wajya ukora ku muntu waguhaye. Ariko man, wange mu muhanda. Gerageza. How many times did they tell you? Ibyo ni ibyanjye, mwana, shumi. Ugahambirwa, uzi yuko aha ni isoni. Mwana, wambaye ubucupa bwanjye. Ubucupa bwa soko bwanjye. Ushaka kunkubitira ku bwanjye, mwana? Nta na kumwe nabwo kuzamura. Bashaka ko nguhebera? Kuzamura imitwe miremire. Mwana, nguhebere? Mbebe ibiki? Mwana, nguhebere? Njyewe amafaranga yanjye ndemera ko nyifite, nzayaguha. Mwana, 200 000, mwana, niyo ushaka kundi. 200 000 se ni urugo? Eh? Mwana, 200 000. 200 000 ni urugo? Mwana, wambaye. Uko byatangiye. Fisito yaranyambuye, ntako ntagize, yanze kunyishyura rwose. Naragerageje arabyanga. Nimba nzakora iki, nimba tuzarwana, nimba bizagenda bite, uyu muhamba. Uwamwongereza byonyine mpita murya bushete, ntiwabyumva, mwana, byihorere. Singira amahirwe yo guha abantu amafaranga ngo bayaze. Nimba ari impamvu ki? Sha, Abanyarwanda, sha, nabo ku mafaranga sinzi ukuntu biba bimeze. Sha, kandi nari mfite agashumeri, nari mbonye imari yihutirwa nashakaga guhita ngwiki wapi, mwana, ni imari nari mbonye. He, Fisito, ujye inshuti yawe wabimutekera se? Ntabwo bizi pe. Sha, aranyambuye da. Sha, ariko mubonye. Fisito, utahunga, ndakubonye. Bite se ubundi kandi? Mwana, kuki unyitamba amafaranga yanjye? Wambaye amafaranga. Nyine ntabwo amafaranga yawe, nimba twarakoze dore bakaduha amafaranga akaduhereza nabi, ntategereza nzaguha amafaranga Oya, yawe. mwana, ndabizi ko amafaranga yariye, mwana, wigira ibintu birebire, mwana. Amafaranga se nariye? Nta mafaranga yawe nariye. Mwana, mbi ibyanjye. Nimba Mwana. twaragombaga kugabana, umugabane wawe ukaza ari igice, tegereza hano. Igice kandi mfite amakuru kuba yaguha. Njye nahamagaye boss, mwana, Ntayo wanjye. bampaye. Andabura ambwira ko amafaranga yanjye Ntayo wayariye. bampaye. Wambaye ubucupa bwanjye, mwana. Ndakubwiye ngo ntayo bampaye. Mwana, urashaka ko Hakurya ugahambirwa we Wambaye ubundi ubucupa wambaze bwanjye, mwana. wajya ukabaza umuntu waguhaye akazi. Mwana, wambaye ubucupa bwanjye. Nta soni. Mwana, uri kubona umwana urumva undusha imbaraga, mwana? Ariko mwana, wamboneye Nanjye umuhanda. ngure, mwana. Mwana, gerageza se, mwana, ushaka kunyica, mwana, ushaka kunziza n'ibyanjye, mwana, shumi. Eh, mwana, ushaka kunziza n'ibyanjye, mwana. Uzi yuko aha ni isoni. Mwana, wambaye ubucupa bwanjye, mwana. Ubucupa bwa se, ubucupa bwanjye. Ushaka kunkubitira ku byanjye, mwana? Nta na kumwe nabwo kuzamura. Bashaka ko nguhebera kuzamura se? n'umutwe muremure. Mwana, nguhebere se? Mbebe ibiki? Mwana, nguhebere? Njyewe amafaranga yanjye ndemera ko nyifite, nzayaguha. Mwana, 200 000, mwana, niyo ushaka kundi. 200 000 se ni urugo? Eh? Mwana, 200 000. 200 000 ni urugo? Mwana, wambaye ubucupa bwanjye. Mbese Mwana. ko nimba atari menshi, ko uri kwihanganira? Mwana, ushobora gukoresha imbaraga, mwana, njye ngakoresha mu mutwe, icwanga nkarikura. Koresha Ubizi umutwe. se, mwana? Koresha umutwe, nawe ndakoresha ubushobozi bwanjye. Ubuhe bushobozi se wifitiye? Imbaraga se? Mwana, byihorere, mwana, niga. Ubundi reka nkubwire ukuntu ibintu byagenze. Amafaranga barayampaye pe, simba ko batayampaye. Ntinda kukubona, ngira ibibazo, amafaranga yakoresha ayo nagwaye ayo ngayo. Tuzane amafaranga nzayagushakira, kandi ushaka no kuzamura iby'umutwe muremure, sha, nzakwemeza wowe. Niyo wazamura icwanga, niga yanjye, njyewe ntacyo wantwara, kuko ubu ngubu tuvugana njyewe, mani, nanagushoreza, mani, nakuraburiza, nakurigisa, mani, nakubobina, mani, nagushoreza njyewe. Sha man, jya ukura ubusutwa aho ngaho, nta n'isoni. Twebwe dukore komisiyo, tumara gukora komisiyo tugurisha imodoka, njye mbakingira ikibaba, tugurisha imodoka yapfuye moteri, umukire twayirangiye, aba ari njye waza guha kuko ari njye wamubarangiye. None ngo murazana ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubusutwa, nta n'isoni. Ariko ubundi ibyo twahuye nabyo murabizi, sha. Imyaka tuba tumaze muri Kigali murayizi, izi ibibazo twahuye nabyo. Noneho ngo urazana ibintu by'ibibazo by'ubusutwa n'ubusutwa. Man, umuntu yagukandagira, umuntu yagukandagira atitaye ku cyo uri cyo, urumva neza? Nta soni. Mwebwe muteka imitwe, nimurangiza ngo mugurishe imodoka nzima, nibirangiza biba ari njye bihindukira bijyaho. Uzi ko ushatse kuzamura ibibazo, ushatse kuzamura icwanga, nariya nagusizemo nta nayo nanaguha, hariya ko wajya kundega. Ariko irigara urarizi, mwana? Irigara si irigara mwarintanzemo, irigara ntabwo mwarintanzemo. Irigara urarizi, bro? Irigara ntabwo mwarintanzemo. Man, nkuraburize ku ishumi zanjye se? Sha, reka nkubwire. Eh? Kozaho, kozaho. Man, Nanjye nkozeho. nkuraburize, man. Kozaho, nanjye nkozeho, urumva? Man, njye sinarwana nawe none, bro, nkoresha ubwonko banjye. Ibyo wakora ibyo ari byo byose, Shumi yanjye. ntacyo wantwamanze, mbikubwire, irigara ntabwo warintanzeho. Shumi yanjye ni Ahubwo nushaka ugenze gake. Njyewe se? Nushaka ugenze gake. Man, n'abatari wewe Weho umuntu barantinya, bro. yakurigisa, man. Njyewe se? Urumva? Yakoyowe. Aya. Petit yangu. Weho umuntu Ona yakurigisa. taleta mchezo, petit yangu. Weho umuntu Natani yakurigisa mu danganya. kanya nk'ako guhunga. Petit, natani zoea. Ahubwo nimushaka mugabanye imitwe yanyu, Ngoja mwanya wo kugenda kidogo, petit. mutubura. Reka nkubwire, njye nagukura amenyo, man. N'ururimi nkaruha. Reka nkubwire. Igerageza. Ayo nawe Se, man, wigira, mwana. igerageza, man. Sindayasi yakure. Man, gerageza, bro. Ubwo ni ubugambo. Man, njye nagushoreza wanjye. Ariko wakoze igikorwa ukava mu by'ubugambo. Njye sinshaka kurwana Ubugambo nawe, ari cyo bro. buvuze. Sinshaka kurwana nawe niteza Babiloni hano Ubugambo hanze. ari cyo buvuze. Icyo nshaka kukumvisha, shumi yanjye, ndagira nkubwire ko, man, Winkoraho nimba agaswera. ukinanye n'umuntu Nta deal, soni. genza gake. Urangora Man, wumbaze. wizamura icwanga, bro. Urangora wumbaze. Nimba ukinanye n'umuntu deal, bro wanjye, genza gakeya, musangire inoti, musangire akazi, n'ejo nimukina indi deal bigende neza, Deal man. tware kwese ubundi yarangiye neza Ikibazo nyine. cyawe, man, nimba Ntiyarangiye byarangiye neza nabisobanura nyine. ibintu. Ntiyarangiye Nimba neza. nkohereje ku mupampa yawe, Ntiyarangiye ugomba neza amafaranga, kandi biturutse ugomba ku ruhare gushyitsa rwanyu. amafaranga Byose yuzuye, byavuye man. ku ruhare rwanyu. Kandi Nimwe nzi mwishe ko deal. yariye. Urumva, nimwe mwishe deal. Twazishobora yariye. Nimwe mwishe deal. Twazishobora yariye. Mutazica, niba mwaragiye mukarangira umuntu ikintu cyapfuye, ari nanjye ubirimo, urumva, byose ni njyewe bigomba guhindukira bikajyaho. Kuko ni njyewe wabahuje, njye wabahuje. Yaje kukwishyuza se? Ataza kubisubiza, ubu ntabwo yampamagaye, ntabwo imodoka iparitse mu ntuza mu igaraje. None se baragufunze? Ntabwo iparitse mu igaraje. Uko urimo unyirukankaho, unkurikirana, ungenda runono, ungenda runono, ubu umukire nawe arimo agenda runono. None se kuzamura? Nzagira guhunga umukire, njyewe no guhunga nawe, ubwo ubundi ubona bizagarukira hehe? Man, reka nkubwire, shumi yanjye, njyewe ntabwo nakagana nawe nona, ariko reka nkurabure ukuntu bigomba kugenda. Ukomeje gufunga icwanga, nyuma y'iminsi mike bakubona wagagaye. Man, njyewe nshobora no kudakoresha abarara, man, ngakoresha n'umuti, man, nkirasa Kongo, nkirasa Tanzania hose, urabizi ko mfite amaniga, man, bakakwirukansa umusozi, bakakubona uri kurya amashashi. Man, uri umuntu w'umugabo, urebye n'amafaranga wari ufite, ntiwari umaze kugera kuri level se? Ariko njyewe nshobora no kukumisha amabyi mu kibuno neza neza, ugapfa wumishijwe nayo, ko ntabwo nzi igihe. Man, uzabaze Kazungu, ntujya umubona se? Ntabwo hari iniga mu irigara se? Uzamubaze cyangwa ugende ubaze abarara, njye sinyankinisha. Sha, uratangaje. N'ibitari ibyo twarabirenze, man. Amafaranga, imodoka yaragiye, yaragurishijwe, igurishwa muri tubuye, urudengero ruza rungera, ruza rungeraho, ntinda kubabona amafaranga ndayakoresha. We itonde, amafaranga yanjye nzayashaka nyaguhe, kandi mutanabyemera uzayikora ibyo ushaka rwose. Mva mu nzu, ahubwo ngenda kwishakira umugati. Tu, genda, cyangwa sitana kubona wa mukaritasi. Mwana shumi, tuzahura, mwana, bigenze gake, bro. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo, mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo, mbona wewe, mbona wewe mobali nanga eh. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo, mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo, mbona wewe, mbona wewe mobali nanga eh. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ariko nk'ubu wadage warunjyaniye igikapu. Yewe. Niwe ndi kubwira. Igikapu cyawe nari njyanye. Ubu kuba mbanje kwisayidira hano nkavuga ati reka ngire uko nigira menye ibyo mbara n'ibyo mpima, we ntabwo byakubaho. Mbega uvuye kunnya hariya? Ntanya. Uvuye kwanya? Nose ko ubongeye kwanya ni ngombwa ngo uhite uze unce akazi wakomwa, we ntabwo byakubaho. Kunnya ku gasozi, ubu ujya ucana umuriro ukaka. None se njye kurinya iwanjye, njye kurinya mu nzu, gukubwa no kubwa abami ntibyari biriho. Mama yake na mama. Ntawe utarakubwaga. Muzehe. Nta soni, muzehe ni nyoko cyangwa se muzehe se muzehe iminkanyari niyo ibuze umuntu ugukubwa. Narinde Uvuye hano kunnya hariya. Narinje hano kuyongera icyo ni utwo ni utuntu nikorera bimwe by'abana, ndavuga ati reka nihengeke nkora iki. Ako muzehe, kushaje wanduranya. Mashyira akantu. Kushaje wanduranya. None inzanga nkawe uhise unshakaza ke ako mwana, uhise unera. Ari ijyanga umfatanye, ari ijyanga umfatanye, njyewe urakomeza no Ubu se kumbeshyera. ni uwuhe muntu unyuze hano ungire mu Kuba ari njye mu gikapu? wasanze ntabwo bivuze ko ari njye ugucakaje, uri kubyumva neza? Ubu se amafaranga yari arimo urayampa? Mbeswa yari ari he? Yari ari he? Amafaranga yose ati kanyurana nigura agatabi nywe n'agacupa kakwa, urayampa? Ugize kunnya ku gasozi, ugize kunywa Ndamaze ariko amatabi. Ku gasozi aha ni iwanyu, aha ni kwa nyoko, aha ni kwa sogokuru, hari ikibanza cya so cyawe. Ariko iki ni igihugu cy'u Rwanda. Igihugu Buri cy'u Rwanda se ni icyawe? Ijisho rya mugenzi wundi. Ariko uraba utanareshya n'amabara agize ibendera ry'u Rwanda ngo iki gihugu ngo ni icy'u Rwanda. Bava mu nzira batakurwanya. Uzi ko banatugonga turi muri iyi? Yakugonga akagwa bene wanyu. Mwana wanjye rero nurana naringize akabazo, ndavuga ati reka nze Nyine nivuge. uneye hariya. Nyine nawe byakubaho, rega jya umenya ngo turi mu Rwanda, turi mu Rwanda rugira iki ruba Nyamara wagasaza urakagoryi. Ako se wa mwana wanjye we. Urakagoryi. Ko ntawe bitabaho, ingoma eshatu zinyuze gukubwa byabagaho. Ubu kuba nje nkihenge kandi nkavuga ati reka mbirangize ntagenda nkajya gushwana n'abantu iyi ngiyi. Wapfuye Ubu se uhagaze. ko naje hano mu bishyimbo? Wapfuye Naje uhagaze. mu bishyimbo ngo nihengeke. Iwanyu Nkajya mu bapfushije bahagaritse, turandora urusaza rw'urumarara. Ubundi ibisaza by'iki gihe byabaye bite? Warifata ukanya ku gasozi, amazi agatembana akajyana mu gishanga, abantu tukavoma tukanywa, handi ugasanga twarwaye za korera, mburugu, imitezi kubera Ariko ubundi wamara ndi kuhana n'umwana ngo nshyira mu rushyi, nyuza mu rushyi. Wagisaza we. Wa mwana we, wa mwana we. Gafatwa Wa ibyako kano mwana we. gasaza yewe. Wa mwana we, bimeze nko gukuramo ingofero, wa mwana we. Nagukuramo ibifu wongeye kuvuga ngo Wa wahanira. mwana, nta mbaraga mfite zo gusana n'abasore, reka nigende. Umva nkubwire. Reka nigende. Ugenda, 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 kuba ngubu na leta ibije ntaho uri bujye. Wa mwana we, untejeje leta nari nje kwisayidira. Urantorera ikigoryi. Wa mwana, nakwemeza. Wemeza nde? Ibambe. Nta burebure ufite bwarenze ivi. Ibambe sha, nkwereke ibambe. Ejya nigende. Oya, uragenda ugiye wagasaza. Ariko nyamara uyu si umusore. Oya. Ubwo si ubusore, si uko Uragenda ujye. basoreka. Uragenda ujye. Si uko basoreka. Uragenda ujye, ngagenda urebe niba uri umusore, wereke. Ndakubwiye ngo mfashe ibintu byanjye ndagiye. Ahantu Sha, niba ari uko ibisaza by'iki gihe bimeze, muri ibipumbafu. Ariko ubundi wa mwana we wanditse nk'igi. God have mercy upon us. Kagenge ukagenda bukwirira. Ko naguhaye amahoro. Rero ngo mikorofone. Hey! Nturangize. Kugira ngo ntabwo igituntu. Igituntu cyarwaye na so na nyoko bashakanye bafite sida. Njye ndi muzima, ndi muryerye. Buriya nuko nanze no kugukubita. Si ukurya ku gasozi, uzi no Kandi reka nkubwire, wa mwana, wakomeje kunkurikirana di. Mama yake na mama umusaza si ukurinya ku gasozi, aranitsamuri uze ibindi. Nimereye neza. Yewe. Ibi ntawe utarabikoraga. Wari wambona mbikora? Erega Ni ibimara ni abana we muze. God have mercy upon us. Sinkumva umuzavumba, sinkumva umuzavumba, ugumye kugahera. Nawe gasamwe gakubwe n'umuriro kanyazimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo we, mpamvu utabikora ibi nkoze ni uko wowe ureshya nk'igihuru, n'ubundi urifata ukabikora uticaye. Niyo mpamvu mfashe, urumva? Ku gasozi ubu buno washikoshyira ku Gashikorere mu gakingirizo. Mbega ahantu uradamara. Gashikorere muri bomboni. Sha, nimba ari uko abasaza b'iki gihe muba mumeze muri amacuho. Ikigoryi n'isona nyoko bashwanye bapfa kunyara ku buriri wakikwarye, kandi umugore arutana. Rero ntibere wakigoryi. Uri amacuho sha. Jesus.